Mumeze mute ndabasuhuje mwese abafunguye ino video bifuza kwiga gitari baba ari abatangira cyangwa se abagezemo hagati cyangwa se abari advanced nibyo byiciro bitatu tujye kugenda twigishirizamo hari icy'aba beginner cyangwa se abashaka gutangira hari icy'abari mo hagati intermediate hari n'ikindi kiri hejuru cy'abari advanced so nibyo byiciro bitatu rero wowe niba urumwe muri icyo ngicyo ndagusuhuje nge nitwa Nshimiyimana Yves mugiye kuzajya mubana muri no class ya gitari kuri YouTube kuri channel yanjye ya tukazajya tugenda twiga ibintu byinshi bitandukanye kuri gitari twungurana ubumenyi ego ndumva ari ibyo reka dutangire n'amasomo kugira ngo dukoreshe umwanya wacu neza nk'uko mubizi gitari icya mbere burya kuyiga kwiza ni uko tubanza kumenya ibice biyigize cyangwa se iyo ubwayo tukabanza tukayimenya niyo mpamvu tugiye guhera ku isomo ry'ubumenyi bwa gitari cyangwa se anatomi ya gitari niko babyita mu cyongereza ariko kumenya ibice biyigize kugira ngo aba ari gutangira kuyiga ari kuzi neza ibice biyigize so gitari rero akenshi nyinshi zigira ibice bitatu by'ingenzi hari igice cyitwa head iki ngiki cyangwa se umutwe hari n'icyitwa neck cyangwa se ijosi aha hose hari n'ikindi cyitwa body iki cyose kiba kiri hano inyuma cyitwa body so iyi ngiyi ni acoustic iyi gitari acoustic gitari idakenera umuriro cyangwa se ibindi indi nuzo y'amashanyarazi kugira ngo ivuge katurebe no kuri electric nayo turebe ibice biyigize bitatu by'ingenzi si ukuvuga ko ari byo bice biyigize gusa ariko ni bitatu by'ingenzi nini electric nayo ifite umutwe ifite na neck cyangwa se ijosi hanyuma ikagira na body hanyuma ibindi bice tuzajya tugenda tubyiga uko bigiye ko tugiye tubona umwanya murabizi iyi ngiyi iracyari episode ya mbere cyangwa se igice cya mbere cyo kwiga niyo mpamvu duhereye kuri ibi ngibi ngo tubanze tumenye gitari yacu ese iteye ite hanyuma hano hari utuburo twitwa ama tuning pegs yifashishwa mu kuregera gitari yacu ni igice kiri kuri head ni ibice biri kuri head hanyuma hano kuri neck hari ahantu iki cyose dukora turimo gucuranga cyitwa fretboard ntabwo biragira uburyo babishyira mu kinyarwanda ngo tubone ikinyarwanda cyabyo ni ukuba tubifashe gutyo gusa mu cyongereza kuko ntabwo ikinyarwanda kirabitranslatinga kugira ngo tubone ikinyarwanda cyabyo so ahangaha rero dufata turimo gucuranga hose hitwa fretboard kuri neck hanyuma utu tudomo tuba tugiye turimo twitwa udu fret marker ni utuntu turangira umuntu ngo ese ngo ngeze muri fret ya kangahe fret ni utungutu cyangwa se utwo bita udukaze mu gifaransa noneho rero utu ni udu fret marker dushobora kurangira umuntu ngo ngeze muri fret ya kangahe biramufasha bikamubangukira ahangaha niho bita muri double fret marker ni nk'aho gitari ya mbere ibirangiriye dutangiye ikindi gice cya gitari cyangwa se octave ya gitari hanyuma ahangaha iyi ni bridge ya gitari yacu aya ni ama pickup afata sound ivuye mu mirya akaya translatingamo ni vibration ifata ivuye mu mirya zikaya translatingamo electrical current ku buryo bisohora sound so iyi ni pickup selector iselectinga pickup iri bukoreshwe ndumva ari ibya ni amavorime n'amatone hanyuma reka dukomeze tureba amazina y'imirya imirya ni iyingiyi ifite yo ifite imirya itandatu izindi wenda muzajya mubona si ukuvuga ko gitari elegitirike cyangwa se akusitike ari ihame ko ziba zifite imirya itandatu hari izindi ziba zifite 12 cyangwa se zirindwi imirya irindwi ya reka ariko duhere kuri iyingiyi turebe amazina yayo iyi ngiyi ifite imirya itandatu umurya wa mbere ari wo uyu nguyu ako bakunze kwita ko ari gato cyane
bamwe bakunze kuvuga yuko ari akaryango kari hasi, ariko buriya ntabwo tuvuga yuko kari hasi, ahubwo ni umurya wa mbere. Ni umurya wa mbere witwa I cyangwa se mi. Umurya wa kabiri witwa B cyangwa se C mu gifaransa. Ni amatemi abiri dukunze kugenda dukoresha, ariko witwa B. Hanyuma wa gatatu witwa G. Hanyuma uwa kane ukurikiyeho witwa D. Hanyuma wa gatanu ukurikiyeho witwa A. Wa gatandatu ukurikiyeho witwa E. Ni kimwe n'uwa mbere, biba bivuga kimwe n'ubundi. Hanyuma byajya bigufasha ubaye ufite nk'agakayi ka note muri iki gihe turimo gutangira, kugira ngo ubashe kubyandika ahantu, kugira ngo ubutaha utazaba wabyibagiwe dukomeje n'izindi episode, kuko bizaba bigusaba kuba ibingibi wabifashe mu mutwe. Murakoze. Ndumva iyi ngiyi ari nka introduction yo kuri gitari y'amasomo tuzagenda twiga. Ni aka intro gato nagira ngo nkore. Murakoze cyane, tubashije kwiga ibice by'ingenzi bigize gitari, tubashije kubona amazina y'imirya n'uburyo ikurikirana. Ubu ndakeka muri classes zikurikiyeho nta muntu uzongera kuvuga ngo ni umurya wo hasi cyangwa se uwo hejuru. Oya, izaba zifite imibare, imirya iba ifite imibare yayo, ukavuga ngo umurya wa mbere cyangwa se n'uwa kabiri. Uburyo nujya no kubwira umuntu, wenda urugero nka gitari yawe igize ikibazo, ushobora kumubwira uti nagize ikibazo umurya wanjye wa kabiri wacitse, ahita amenya uwo ari we. Ariko apana kumubwira ngo wawundi ngo ukurikira ngo ubanze ushobora kuba uyu cyangwa se ukaba uyu nguyu. Ari byiza ni ukubifata ukavuga uti ni umurya wa mbere cyangwa se ni uwa gatatu cyangwa se ni uwa gatanu cyangwa se uwa gatandatu. Murakoze, ndumva ari ibyo ngibyo. Iyi channel nibwo tukiyitangira. Hanyuma baba buri muntu wese ku rwego rwe ndabizanya, ndabonaho amasomo ye, baba ari abasoriste, baba ari abagitangira, buri wese afiteho amasomo ye. Kandi ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo n'andi masomo ajye gukurikiraho ujye uhita uyabona muri notification zawe. Murakoze.